Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Rero ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, tukabafasha kandi kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa mu buryo bwiza, twafasha kwibyaza umusaruro. Niba utarakanda subscribe, ongera ubikore cyangwa se bikore, ukore s'abonner, ukore share, mbese ukore ku kazogera, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko rero muri kubibona, turi kubereka ikibanza cyiza cyane. Ni ikibanza kinini gifite ubuso bwa metero kare 900 kuri kaburimbo, kikaba gikora ku mihanda ibiri, uwo wa kaburimbo muri kubona ndetse n'undi ukizamuka mu Rubavu. Iki kibanza rero kikaba kiri hano mu Mujyi wa Kigali rwagati, mu Karere ka Gasabo, ahazwi nk'Ikinyinya. Kiri Kinyinya ku muhanda rwose munini wa kaburimbo. Iki kibanza rero akaba ari ikibanza cyagenewe kubakamo ibikorwa bijyanye n'ubukerarugendo cyangwa se n'imyidagaduro na hoteli n'ibindi n'ibindi. Urumva ko ari ikibanza cyiza cyane kidakwiriye kugucika, ukakibyaza umusaruro, ukagishyiramo iyo hoteli, ako kabari, iyo guest, ibyo bibuga se bya basket n'ibindi n'ibindi, dore ko muri iyi minsi bigezweho cyane, n'ibya football n'ibindi. Ni ikibanza kinini rero kiri kugurishwa amafaranga atari menshi. Nabwiye ko gifite metero kare 900, kirashaka amafaranga miliyoni 200 ziri négociable, miliyoni 200 ziganirwaho. Miliyoni 200 ni igiciro, ushobora kuza ukagikunda, ukavuga uti: "Ngewe ndatanga aya n'aya." Iki kibanza rero wagikunze watubwira tukakujyanayo, cyangwa tukaguha ibyangombwa byacyo kikijyana, cyangwa tukakurangira, ko ni kuri kaburimbo haroroshye, nta kindi. Rero waduhamagara kuri nimero zacu, arizo 0788486797, cyangwa se 0781000123. Si ibyo gusa rero, si n'iki cyonyine, dufite byinshi. Dufite amazu meza agezweho rwose mu by'ukuri, ku buryo waza tukakwereka, cyangwa se nawe ushaka kugurisha ukaza tukakugurishiriza mu gihe gitoya kandi ku giciro cyiza. Ari nako kandi ibyo waguze cyangwa ibyo wubatse waza tukabikumanagingira, tukagushyiramo abakiriya, ndetse tukagufasha no kubakurikirana. Komeza rero ukande subscribe utarabikora cyangwa se s'abonner, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, iwacu muri Nzuri. Umukiriya ni umwami. Tubaye ikaze, cawu cawu.